Kubona abakinnyi ba siporo bari kuva mu rwambaro baza gukora warm up, ariko imvura ni nyinshi, harakonje byatari, ariko ntabwo imvura ibakanga. Uri pave inzira. Aha. Ubona yuko baraje bavuga ati: "Nyamuneka turakina byanga byakunda, yagwa itagwa, twavuye mu rugo, tugomba aya manota kuyashaka." Ubu bita Tambe Magloire, umukinnyi umeze neza rwose, uri mu bihe bye byiza. Uwo ni Bakame Maestro, umutoza w'abazamu rwose wagacishijeho kakahava, ari kumwe n'uwo bita Abedi Maestro. Abedi, vipi? Okay bro. Ahangaha rwose ubona ko abakinnyi bameze neza, ariko imvura ni nyinshi. Bakunzi ba Big Man Rwanda, nyamuneka nyamuneka, tuba ati natwe turahari, turakavaringa, ariko buri kimwe cyose imva ntabwo idukanga. Tuba twavuye ngo tuje mu kazi, nta kintu cyatubuza gukavaringa ino match. Bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta kibuza imara gucuranga. Natwe rero abakinnyi rwose ubona ko bari kugenda baza. Uyu ni uwo bita Emery Bayisenge, avuga ati: "Nyamuneka natwe turahabaye." Uwo ni Emery Bayisenge, avuga ati: "Nyamuneka akazi ndagakora yagwa itagwa." Abo ni abakinnyi kugenda baza. Uwo ni uwo mwita Ganijuru, kinnyi nawe rwose w'umuhanga, nawe avuga ati: "Ndagakora, imvura itagwa ndagakora, tunishaka ibireke." Twe turi ahangaha rwose, imvura ni nyinshi, ariko ntago imvura ibuze imara gucuranga. Imvura ni nyinshi bagabo bagabo, ariko natwe turavuga ati nyamuneka bareyo muri mu rugo, tugomba kubabwira byari bimeze bite. Reba ikibuga cyuzuye papa, urabona ko amazi ni menshi, aho uciye hose ni amazi. Natwe rero turavuga ati nyamuneka ibibera hano kuri Pele, aho match gutangira saa 12:30, ariko urabona ko ari buze kurenga iminota kubera ino mvura yabaye nyinshi mu kibuga. Urabona ko amazi ni menshi. Iyi match iraza kugenda gute nyamuneka? Match iraza kugenda gute ko tubona iyi match ari indyankurye bagabo? Dore ikibuga ukuntu kimeze. Se kutubwira muri comment ati nyamuneka twabonaga hameze nko mu kiyaga. Uwo ni utari Valdo. Nawe avuga ati nyamuneka itagwa itagwa ndajyamo ndajyamo. Uwo ni uta Fiston, avuga ati nyamuneka ibi bintu biraza kugenda gute, iyi match yarangira gute ko natwe twaje twambaye urugamba? Natwe rero turahari. Bani mwambari Serije avuga ati mukore mukore, timukore ntabwo twataha. Buriya iyo wabyutse uba ugomba no gutaha. Ahangaha urabona ko mwambari Serije avuga ati nanjye reka nze mbashyushye aya mazi n'ayabakange, mu kanya murayirukankana murayirukankana, nyamuneka nyamuneka. Ibyo byose navuga ati nanjye ahangaha ndarambararamo. Nitwa Big Man, umusore w'Abanyarwanda, mu mvura cyangwa ku zuba nanjye nditereka, mvuga ati abo bantu barankunze, sinabatenguha, sinakangwa n'imvura, ntabwo ndi umunyu ngo ndashonga. Nanjye ngomba kuba mabaye bavuga ati nyamuneka urabona ukuntu ibintu bimeze. Iyi ni imvura nyinshi, murabona muri kamera ko naho ari ibibazo, ariko gahunda ni ukumenya ngo iyi match ya Rayon Sport n'Amagaju irarangira gute? Ese ibi bintu biraza kugenda gute, aho abakinnyi bose bahari bameze neza, usibye ba bandi bari mu mvune, aribo bita Faringanye n'uwo bita Asumani, nibo badahari, ariko abandi bose barahari bameze neza. Mubwira ati nyamuneka twe duhari kugira ngo dukore dukire kimwe cyose. Mubwira ati bimeze bite, bimeze neza uherereye nawe, kano kavura kagusanze he? Ushobora kuba utaragera mu rugo cyangwa uza ku kibuga, ihute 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 ihute, nyamuneka ibi bintu ugomba kuhibera, niyo izaba inkuru mbarirano. Nk'umukunzi wa Rayon Sport bati nanjye ngomba kuba mari nkababwira uko bimeze. Urabona ukuntu biba bimeze aha ngaha rwose, akazi katoroshye. Urabona ko ikibuga cyuzuye amazi, ariko nkubwira ati nanjye ndahari kugira ngo buri kimwe cyose nyigukurikirane. Nkubwira ati nyamuneka byose tugomba kubabwira ngo turabakunda cyane cyane, kunda cyane. Aba ni abareyo bavuga ati turashaka guha ibyishimo abakunzi bacu, nyamuneka buri kimwe cyose tuze kuba tuhabaye. Ese wowe uri tayari kuza kubana natwe kuri Big Man Rwanda ku mashusho bitoroshye, ariko mvuga ngo ndahari kugira ngo buri kimwe cyose tubashe kubana. Aho ubona abakinnyi batandukanye harimo Rivaldo, uwo bita Ganijuru, uwo bita uyu nguyu bamwita Aziz Basane, ukabona uwo bita Yves, uwo bita Maestro. Fisto, uwo bita Maestro Tambwe Magruari, abo bose barahari bavuga ati nyamuneka iyi match. Aba ni abasifuzi bose ino match, bavuga ati yagwa itagwa nta kibuza imara gucuranga. Ibyo byose rero muze gukomeza kubana natwe nyamuneka. Dore imvura ni nyinshi, mu kanya ndakura amashusho kuko telefone rwose gufata byanze, kamera byanze, ibintu ni hadanje. Rero ndakubwira abakinnyi rero bahari, ubona Sefu Kamba na Roho, ubona uwo bita Kabanga arahari, uwo bita Sefu arahari, uwo bita Ganijuru, uwo bita Sindi Paul Jesus, abo bose barahari, uwo bita Basane Kuranya, uwo nawe arahari arabaye. Mubwira ngo nyamuneka abo bose rero baraba bari ngo bakavaringe match. Mubwira ngo ikiba cyose hano ndakikwereka nubwo bitoroshye ku mvura nyinshi, harimo rwose umuyaga, ubona ko bitoroshye, ariko mvuga ati nyamuneka niko niyemeje, nyamuneka namwe mugomba kudusapotinga mudukubita icyo bita subscribe, share na comment. Nta yindi musada mbasabye muri no mvura imeze gutyo, kandaho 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 nyamuneka, nawe umemba ati big man, umusore w'abanyarwanda, nubwo imvura ari nyinshi ariko bahatubereye, nta kindi nanjye mbasaba. Murahari? Ntabwo ndi bukangwe n'imvura, ntabwo ndi umunyu ngo ndashonga. Cyambere no kuba ishusho ubona Bakame arimo arabashyushya, ariko baro iri gufata mu mazi ukaba itagenda. Nyamuneka ni urugamba, ariko ibintu natwe turavuga ati ibi bintu twarabikunze, twabyishoyemo, twabyijanditsemo, ntabwo twarekura. Ndahari rero kugira ngo turi kimwe cyose na Big Man Rwanda, umusore w'abanyarwanda, mahabere kubera mwebwe urukundo bakunda, ntabwo nakangwa n'imvura. Nyamuneka ni ukwitereka, mbabwira ngo ibi ni ibiki biri kubera hano. Iyi mvura yo rwose ni urucabana, yamaze ikibuga yamaze kukigira ikiyaga, ariko abakinnyi bavuga ati nyamuneka iyi match natwe nta gusubira muri lokale, tugomba kuyitereka ikava mu nzira tukamenya uyacyuye. Ese Rayon Sport irayongera ku yandi ya Rutsiro? Ese Amagaju arasohoye yikorera amaboko? Byose niyo tujye kwitega, tuvuga ati nyamuneka mwambarishe, avuga ati mushyuhe mushyuhe. Abo bose barahabaye, nkubwira ngo nanjye mari kugira ngo buri kimwe cyose nk'umusore w'abanyarwanda, uwo bita Big Man, nanjye buri kimwe cyose nyikugezeho. Ndi tayari, wowe uri tayari gukomeza kureba ibibera hano? Ndahari kabisa papa, nanjye rero buri kimwe cyose kugira ngo tuze kubana, dukomeze kubana. Rero mubwira ngo uyu match uko iza kurangira resultat zose uraza kuzimenya, nahandi wakura amakuru yizewe ni kuri Big Man Rwanda. Nyamuneka mukomeze mu nkunde, nduwanyu ni mu nkunde, mu nkundishe n'abandi, kandi nzi neza ko ibi byose turabikunda, turimo tubikunze. Nyamuneka niyo mpamvu imvura yagutagwa tugomba kuba turi ku kibuga tuvuga ati ibi ngibi ni nyamuneka, ibi byose ni urukundo, naho ubundi uvuze ngo ni amafaranga n'ibindi n'ibindi, oya, icyambere ni urukundo, gukunda ibi bintu bikadukundisha abandi. So ndabakunda rero, mukomeze kubana nanjye kuri Big Man Rwanda, ndahari kugira ngo buri kimwe cyose mukomeze kugikurikira, dukomeze kubana.